Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere nibwo mu mugezi wa Nyabugogo ugabanya umurenge wa Kigali ndetse n'umurenge wa Gatsata aje gusangwamo umurambo w'umwana yapfuye. Abaturage bamwe bavuga ko yaba yatwawe n'amazi cyangwa se akaba yahuye n'abagizi banabi bakamwica bakamujugunya muri aya mazi. Ariko ubona ukajya bavuga amakuru yuko ashaka ku mwana ari uriya mubyeyi bitewe ko ba mugore nyine amwicara mu bigore ubona ko abajura ashaka gusa mwana basamujugunya mu mazi muri ya mvura ariko yenda byabaye amazi akamuganisha hano nyine kugira ngo. Aha hantu ni habi habi bisambo nyine bakategera abantu ngiye mu buvugizi bwanjye guhera ara ku kiro cy'abasekare ujyana hano gutye njemba numva bahashyira abanyerondo bazajya barindira umutekano ariko mu buzima busanzwe abana barakubagana ashobora kuba yaje no kuhakinira akagwamo bisanzwe. Umuyobozi w'umudugudu wagakomeye mu kagari ka Nyamabuye mu murenge wa Gatsata Bwana Mutsinzi Kizito Dominique yahamije iby'aya makuru ndetse kandi anasaba ababyeyi kuzajya bita ku bana babo cyane cyane muri iki gihe cy'imvura. Nyamuna rwose nta n'iminota nta n'iminota mirongo irishize turimo turangarura umuntu waguye hakurya uva navuga ati nyamara hano hano wacu hari umwana aguye mu maso tuje kureba duhamagara inzego zidukuriye wazi barahera ko ntabwo baragera ko ribahagera na impamvu yacu ikintu tuzi rwose ntabwo dukeka tumenya gutyo urabona ko agaragara ko yazanywe n'amazi ntabwo tukeka rwose ariko ko nta nubwo amakuru yari kujya tuyazi nsaba ko abana babo barinda abana babo bakarinda n'umugezi Nyabugogo gukomeza gutwara abana benshi kuko abana benshi bakunda kuza kogeramo hano buri gihe buri munsi dukangurira ababyeyi kurinda gufata abana babo bakabuza kuza muri ano mazi tujye kugira mu bibi by'imvura ababyeyi mugomba kwirinda bakava iruhande rwa n'amazi bakoza n'abana kuza koga muri ano mazi. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga aha umurambo wa nyakwigendera wari utegerejwe kujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru kugira ngo hafatwe ibimenyetso bya gihanga asuzumwe icyaba cyahitanye nyakwigendera. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni umubyeyi witwa Mwigema Alfonsine utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Nomo mu mudugudu wa Rutarama utishoboye uvuga ko kugeza kuri ubu ngubu nta n'ubwiherero afite ngo dore ko yiherera ku gasozi nk'uko yabidutangarije. Nimaranye imyaka itanu ubwiherero mfite kubera ko bwubakishije ibyatsi butungishije ibyatsi muri make njyamo mfite impungenge z'uko nshobora kugwamo n'abantu iyo bagiyemo bafite ikibazo ko bashobora kugwamo ubwo bwiherero butubatse neza. Muri rusange ndasaba ubuyobozi ko bamfasha bakankorera ubuvugizi abona ibyo kurya abona iyo mituwere abona ibyo kwambika abana abona n'uko nabashyira mu ishuri. Ibi kandi bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturanyi bagasaba ko uyu Mwigeme yakagombye kuba yafashwa kubakirwa basi ubwiherero. N'umusarani waramunaniye na mituweri ntabwo ajya yitanga kubera kubura ubushobozi afite n'icy'ubukene ukabije kubera ko afite inzu ntabwo isakaye neza mbese amabati ari harashaje arava batuye muri sudugudu abana bana na yabanaga nabo bose baramutaye bitewe n'ubukene bagiye kubibirara n'umupfakazi atuye muri sudugudu umusarani ntawo nta bushobozi afite bwo ko yakwitangira mitiweli abayeho mbese mu buryo bugoye bwo gushakisha nyine mu birimburi gutyo. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ndetse n'ubw'intara y'Iburasirazuba y'u Rwanda kucyo baba bagiye gukora kugira ngo Mwigema Alfonsine ashobore ko yabonera ubwiherero ntibyadushobokera. Gusa si uyu Mwigema Alfonsine wenyine ugaragaje iby'iki kibazo cyo kutagira ubwiherero dore ko muri uyu murenge wa Musheri umubare munini w'abaturage batishoboye nta bwiherero bafite ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira bikakuyobera. Remi Ngabonziza, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri. Ni ruhuru ritara hoze mu bihe byahise intandaro yayo n'amazi ava muri gare ya Rusizi umuhanda uva ku cyapa werekeza mu Kadasomwa ndetse n'umuhanda mugari werekeza mu mujyi wa Kigali. Iyi mvura iguye amazi aturutse muri iyi mihana yose yiroha muri iyi ruhurura agasengera abo baturage n'abantu bakayugwamo icyakora ntawe urahasiga ubuzima. Iyi ruhurura tuhatura ntayari ihari hari ahantu haca nk'amazi make cyane ariko aho bakoreye gare bagakora n'uyu muhanda uturuka ku Baporo ndetse n'uyu muhanda uva za Gihundwe yose iroha mu iruhurura rwose dufite ikibazo gikomeye cyane ku iruhurura. Murabona uburyo ari ndende iyo hapfuye imbwa baraza bakajugunyamo aya mazi dufite impungenge ko abana bagwamo bakaba bahura n'ibibazo bakava mu mubiri kubera uburyo ari ndende iruhurura. Ni ikibazo kirekire cyane urareba kuva ku iyi sitasiyo Mirezi ukamanuka
iyi ruhura iroha mu gishanga cy'agacamahembe kandi urabona ko twatuye turi benshi rwose dufite impungenge cyane zikomeye ku iruhura baramutse batayikoze rwose nkari hepfo urupangu rwarasenyutse rwose iruroshyeho nuko utahageze uhagera urebe ufate n'ifoto urebe uburyo rwasenyutse irakwangiriza n'imirimo ikagenda ihurura iratubangamiye cyane kubera ko abana bayigwamo abana bakambakamba bazamuka baza bakisanga bayiguyemo iyi ruhurura igwamo ibintu by'imyanda ku buryo twebwe tuhatuye bihora bitunukira igihe cyose iteye impungenge cyane iyi ruhurura yari harari hanyura amazi makeya ariko kubera uko bagenda bakora imihanda iyi ruhurura ntibayiteho imihanda yose igiye ihurira mwanga igenda imena amazi anga ku buryo byagiye biba birebire cyane ku buryo ibyo byayo ni binini cyane nta n'umuntu watinyuka kukijyamo kandi iyi ruhurura iri kudusenyera amazu dufite impungenge cyane kandi uhatuye iri kugenda yegera inzu ntuyemo kandi isenyutse byaba ibibazo cyane bakomeza bavuga ko batabaje ubuyobozi butandukanye cyakora bukahagira ntibugire icyo bubabwira icyifuzo cyabo no kwiruhurura yakubakwa ndetse bakanayipfundikira ariko turasaba ubuvugizi kuri leta ko yayidukorera ikayipfundikira rwose twatugize amahirwe baramutse bayikoze icyifuzo ni uko leta yadukorera ubuvugizi ikaba yakorwa kubera ko iri mu mujyi hagati bajyajugunyamo n'imbwa zapfuye tukazihambisha tubona bayikora barangiza bakayipfundikira ubwo twaba dufite amahirwe mbere nshaka kujya ku iterambere wenda ni uko leta yadufashe ikawubaka byibuze bafashe bakayitwubakira noneho bakayidupfundikirira ku buryo n'umwana wenda twazabyara kandi ukiri muto yazavukira nta kibazo azagira turifuza ko bayidukorera bakayipfundikira nibyo byarushaho kuba byiza kubera ko imyanda igenda bagenda baruhamo imbwa zapfuye ibintu bibi byose bagenda babiruhamo kubera ko babona ko ari icyobo kirangaye byadufasha bayipfundikiye kandi bakayikora ku buryo bwose burambye byaba byiza cyane umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigani Seti avuga ko iki kibazo bakizi kandi bagiye kugikemura vuba cyakora ntavuga nimba ari none cyangwa ejo abaturage ruhurura koko yarahageze hariya muri bino bihe haguye imvura nyinshi ruhurura ibaye bageraho iki kibazo twarakimenye ikintu kiri gukorwa ni ukugira ngo turebe uburyo twafata ayo mazi kuko ubona yarabaye menshi akarenga za ruhurura zari zarakozwe turimo turareba uburyo twatega ayo mazi kugira ngo tongera kurenga ruhurura zagiye zikorwa niyo gahunda iriho tunabasaba kuba bihanganye rwose kugira ngo tubashe gukemura ikibazo ntabwo bikwiye kuba bifata igihe kuko urumva abaturage bari muri risque bifuza kugira ngo tubafashe hakiri kare rero muhanda w'isagasha n'ubundi ugiye gukorwa nawo n'ubundi mu uyu mwaka twumva ko n'ubundi byazagendera hamwe tukafasha abaturage uretse kubiyira ruhurura yenda kubasenyera ndetse bakanayigwamo n'abandi yabaye n'ikimoteri gishyirwamo imyanda itandukanye Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi Ni umuturage witwa Ntihongerwa Isa utuye mu mudugudu wa Ntininyi mu kagari ka Rurambi mu murenge wa Nyamirama mu karere ka Kayonza ugaragaza ko bahangayikishijwe n'ikibazo cyo kubura umuvandimwe wabo Kazimana Liliane wabuze nyuma yo kuvana n'umugabo we Emmanuel mu mujyi wa Kigali bakerekeza ku Gikongoro ngo nyuma yuko aba bagiye bakaba barakomeje kugerageza uburyo bwose bushoboka ngo bamenye aho baba baherereye baraheba kuko itumanaho rya telefoni bakoreshaga bakigerayo ryahise riva igikomeje gutera impungenge aba bavandimwe be harimo n'uyu Ntihongerwa Isa nkaba ntuye I Kayonza mu murenge wa Nyamirama nkaba mfite ikibazo cya mushiki wanjye twaburanye guhera 2008 kugeza aya magingo nkaba nzi ngo witwa Kazimana Liliane akaba yaragiye yaratubwiye ko agiye ajyanye n'umugabo ahitwaga ku Gikongoro kugeza aya magingo tukaba nta kintu turavugana nta wuzi yari nta wuzi amakuru ye natwe ntituzi yari ubwo rero akaba yarajyanye n'umugabo we izina rye nibuka ni rimwe yitwaga ko papa Karoye bita Nkurikinka Gasiane mama akaba yitwa Mukantabashwa Maria akaba yarajyanye n'abana batatu uwo nibuka ni Mutesi wari mukuru w'umukurikiye yitwaga Divine aho niyo mazina yabo nibuka undi mutoya ntago nzi uko yitwaga yari atuye ku Kicukiro
mu Kagarama noneho baza kuvayo bajya aho ngaho ku Gikongoro bimutse bagiye iwabo w'umugabo ushakira kuma nimero baduhaye mbere bakigenda bakirango mu mujyi wa Kigali ariko ubu tuvugana izo nimero zaje kuvaho burundu nabo turaheba biribagirana niko kuvuga ati turebe ko tubaze nimba umuvandimwe yabakiriho umuntu wagiye akajyana n'abana batatu bose aba barapfuye giye yarakiri muri Kigali izo nimero yarazifite akiri muri Kigali ariko akirenga Kigali inimero yavuyeho burundema Kazimana Liliane akaba yarajyanye n'abana be batatu ni nyuma yo kugirana amakimbirane na se umubyara wari ufunguwe agahitamo kuva mu mujyi wa Kigali akerekeza ku Gikongoro Fulgence Mwashanwa ya BTN TV mu murenge wa Nyamirama ho mu karere ka Kayonza.